mwinyumvire kuno nokuri ku Imana pastor izira wayumiwe neza neza eh ninde mukobwa udasabana muri iki gihe ninde gahungu kadasabana muri iki gihe ngaho mumbwire none saza kubwira ngo dasambana sha nyamara kandi uyumva umutoma wagira ngo neza neza kamera n'icyage cy'Adamu ari babwira Eva ngo nakara ko mumaraye n'igufwa ryo umva nawe Imana ngiriye neza ni mu mugore utari mwiza gusa ku ishusho but she's very good in everything. Nyumvira nawe indimi ziremera zirivanga icyongereza kivanga n'ikinyarwanda ariko byanze bikunza pote minyone ahora mubera ihoho iteka ryose ariko rero hewe ngira ngo hari ibiti yanganirwa ibyati mama byo birenze kwemera pe nyumvira nawe bibyo angane ati gusura umuntu ni umugome atajya kubwira ko ashaka no kuzica umugabo we babana kuko umugabo we bari kumwe hari urumva nawe urumva nka ibi byo byarenze ngibi byangiza ibintu ariko se kandi muze yarongera akibaza akisubiza ngo dore igitera ibyo ngo ni yayindi yitwa nyangwe ngo ni yihe muze igituma ingo zisenyuka ni iki igituma ingo zigira zite zisenyuka inda nini Urayumva ngo ngibayita nyangwe ni ukuri kw'Imana ngo ninda nini tari ibyo byose ahubwo muzehe yabikuba kubiye mu kintu kimwe ariko se umva noneho nicariye iwe neza kwa Karebu umva umutoma nyumvira uwo mutoma ni ukuri wa Karebu sha kuralise pe umva njyewe nahoraga nibaza ngo niki cyatumye Imana ihitamo kumpa uyu muntu mwiza gutya mwiza ku rwego rw'aho abantu bose nyine babona ko ari mwiza umuntu nyine mwiza mu bigaragara ariko akaba na mwiza mu mico mu myifatire donc byose byose ubu buryo Karebu yibaniye na Alice we n'ukuri kw'Imana ariko se kandi Aline we ngo asanga Imana yaraduhinduye ibibaho neza ifite ngo nitushe kugira ngo itwandike neza itwandikane nawo bizahuza dore ngo gukya ari Imana burya iraharuhitamo ikavuga ngo ngungiye kumugira ikibaho ubundi gafata itushe cyangwa se ingwa ikandika ewa nakimara rwose n'umwari mwiza ariko rero pastor Mutesi we asanga hari abakwiriye gucaho mbese bagahabwa carte rouge nukuri kose ababona abasezereye kumugaragara izuba riva igihe tumaranye sibyo niba koko nta kintu kiza wambonyeho igendere bose cyawe reka basengere uyiteka mana y'imbaraga ukomeze ubane natwe ukomeze uyobore inkundo z'abantu uyobore n'abarangije gushaka kugira ngo zikomere mwami kuko ari cyo cyifuzo data buja dufite kandi tukaba tuzi ko uri imana yo kwizerwa kandi uzajya ukomeza gusubiriza igihe mwami ndagushimiye rero icyubone n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu amen Ikiganiro ntawamenya ni ikiganiro kiboneka kuri YouTube cyitwa ikiganiro ntawamenya nyine kikaba gishingiye ku gusengera ingo kugira ngo zibashe gukomera rero ni ikintu cyangwa se n'umutwaro Imana yashyize ku mutima nkomeje gucisha kuri uyu muyoboro cyangwa se kuri social media mu buryo bwa YouTube kugira ngo wenda haraho niba nawe ufite umutwaro uze dufatanye gusengera ingo rero ndagusaba ko wakora subscribe rwose ni ubona ko ari ngombwa mu byukuri hari abasaba subscribe kugenda sometimes ari ibibazo byerekeranye n'amafaranga n'icyo ariko bo nge nifuza ko ikiganiro cyose najya nshyiraho cyajya kikugerera igihe kandi nta yindi nzira n'imwe iriho usibye gukora subscribe rero nubona ari ngombwa ukore subscribe no sharing ndetse no kubandi na like ndetse no comment kugira ngo mbashe kumenya uko cyangwa se icyo utekereza ku kiganiro ntawamenye Imana rero guha umugisha kandi urakabaho